Zero niyo harimo bamwe muri twe bagize ibibazo bagize ibiriyo mwihangane tugize iminsi mu biriyo n'ubu hari ibindi twagiyemo ariko mwihangane ariko kandi turishimye kubwo kwakira ino nkunga mubona hangaha tugize iminsi dufashwa n'abantu bo hanze Urabizi ibibazo twagize sinja kubabwira amakuru nk'aho mutayazi murayazi ariko twabumye gutakira abantu hirya no hino ngo mudufashe Iyi nkunga mubona aha ivuye kure cyane mu gihugu cya Amerika ikaba yaratanzwe n'itorero bita ndarivuga uko bivugika mu cyongereza kuvuga ngo East Point ni kanisa yitwa gutyo kuko uvuga ngo kanisa rya muzima ariko inkunga yabo bayicisha mu maboko y'umupasiteri bita Ruganza n'uwini wacu utuyeyo batugeza iyi nkunga ba ni byinshi bakoze ari byo bohereje mu bijombo ari byo bohereje mu mikenke hari nibi byaje hani wacu itranche ya mbere cyangwa se igice cya mbere cy'inkunga yabo bohereje ibihumbi bitanu by'amadolari tugura izifumu hamubona n'izindi zirarunze muri ya niyo mpamvu murazipokera mwese abanyamuzinda mwese turaheza n'abigakenkiri ya iriya mu bakabye nabo bararonga abandi mube mwihanganye gatoya turasubira dutegereze yuko hari ikindi kizoza tuje ku wundi musozi n'uwundi ntituvuze ngo nuko turatoshetse oya akugira ngo twese dusarakanye kandi na bibiliya zivuga ngo ntimukiganyire ku byo kurya byejo ngo mushime ibyano ejo imana izokora ibindi imana iduhaye ibi ejo izazana n'ibindi rero uno mugabo ko arafata amashusho dushimiye itorero iryo torero ryitwa East Point nabo bakorana bose abamambure baryo bose mu by'ukuri njewe ndi burugumestre wo mu minembwe nshimye imfashanyo mwohereje kandi Imana ikomeze yagure imirimo yanyu kandi ndi timuruhe inzira cyari ndende kuko umutekano turaboneka ukwiriye kandi turahinga ibyacu byo dutosha ngo duhinge tugere hose ariko nibukebuke turabashimiye iyo mfashanyo yanyu twayakiriye n'amafaranga bohereje n'ayandi turayategereje ayo batubwiye akiri mu nzira zoza gufasha abandi ndabasabye niyo tubabaye mwo kwihangana tukabakomera amashyi sawa turarangije yewe nitwa Ziana Choba nakoreraga mu itorero rya Butigita ariko ubu mpagarariye mu muzinda niho mbi dushimiye Imana kuri iryo torero ryatufashije rya Ruganza simenya kuvuga iryo zina akorera ngo dushimiye iryo torero ryakoze ibitangaza rikora iyo bwakabaga batanga imfashanyo ingana gutya ikwiriye abantu ni ukuri kumva ngo ibihumbi bitanu by'amadolari ko birava mu bana bacu bakoreye Imana dushimiye Imana ku byo bakoze Imana yo mu ijuru
izaba agure izaba humugisha bazororoke cyane cyane bazomenye gukorera imana kuko bakoze imana yo mwijuru ibaduhera umugisha kubyo bakoze amen imana itugereje kuri uyu munsi imana ishimwe imana bravo bene data batutegereje itorero rya West Point East Point East Point turarishimiye cyane ku gitekerezo badutekereje batatuzi ariko bakaba baradutekereje bakaduhereza iyi mfashanyo ni ukuri sinkeya ni nyinshi cyane dushimiye mwene data burugumesitire watubereye bukeya akaba aduhaye iyi fu ni nyinshi kandi ko turayibona tukabona ari nyinshi tutatekereza ngo ko turabona ngo ubwo babiri bagabanye ngo wenda ngo ni nkeya ni nyinshi cyane turamushimiye imana imuhe imigisha kandi imana imubwire neza azakomeza tukubwire imana igurumashi.